Ese burya uzi ko hari ibimenyetso byakwereka ko mu mubiri wawe huzuranyemo imyanda n'uburozi bishobora kugutera uburwayi cyangwa se bishobora kugutera ikibazo? Muri kino kiganiro tugiye kureberamo ibimenyetso 8 byakwereka ko umubiri wawe wuzuranyemo imyanda ndetse n'uburozi bishobora gutera uburwayi n'ikibazo nyine cy'uburwayi bishobora kuza bitewe n'iyo myanda n'uburozi biri mu mubiri wawe ari byinshi. Ushobora kwibaza uti imyanda n'uburozi bikomoka he cyangwa se byaturuka he byakwinjira mu mubiri? Muri iyi minsi ibyo turya birimo amavuta menshi, birimo amasukari menshi, ibyo tunywa nk'inzoga n'ibiki usanga tunywa ibintu byinshi by'ibikorano bagiye bakoresha cyangwa se bagiye bategura mu buryo butujuje ubuziranenge, bagashyiramo n'ibinyabutabire bishobora gutera uburwayi cyangwa se bishobora gutera ikibazo. Nanone tuba muri environment yanduye, aho usanga duhumeka ibinyabutabire bikomoka ku binyabiziga, ku kirere cyanduye ndetse n'ibintu byinshi usanga duhura nabyo, ku buryo dushobora guhumeka cyangwa se kurya cyangwa se kunywa ibintu bishobora kuba byanduye birimo ibinyabutabire bidakenewe mu mubiri ndetse n'ibindi bintu bishobora kuba ari uburozi cyangwa se imyanda iri mu mubiri wacu. Nanone hari ibintu byinshi nk'imiti dufata mu buzima bwa buri munsi, burya nayo irimo ibinyabutabire bishobora kuba uburozi bitewe n'uburyo yafashwe, ingano yayo, cyangwa se nanone bitewe n'igihe wayifatiye ugasanga ni imiti utandikiwe na muganga, wayifashe ari myinshi, cyangwa se nanone ugasanga wayinyweye utari ukwiye kuyinywa. Muri make rero hari ibintu byinshi bishobora gutuma umubiri wacu wuzuranamo imyanda n'uburozi bishobora kudutera uburwayi. Ese ni ibihe bimenyetso bizakwereka ko umubiri wawe wuzuranyemo imyanda? Ese wakora iki? Muri kino kiganiro ni ibyo bintu tugiye kurebera hamwe kugira ngo turebere hamwe ibyo twakora cyangwa se uburyo bizatubwira ko harimo ikibazo mu mubiri wacu. Ikimenyetso cya mbere kizagaragaza ko umubiri wawe harimo imyanda myinshi ndetse n'uburozi ni ukuba uzahorana umunaniro ukabije kandi ugahoraho igihe cyose uwuhorana. Ubundi mu mubiri wawe iyo harimo imyanda myinshi ndetse n'uburozi bica intege umubiri, bigatuma energy cyangwa se imbaraga z'umubiri zidakoreshwa neza. Ibyo bikaba bishobora gutuma rero uhorana imbaraga nkeya, ugahora utameze neza, wumva ufite intege nke, wumva igihe cyose ufite umunaniro n'intege nkeya. Ibyo nabyo bikaba bishobora kugaragaza ko ufite imyanda myinshi mu mubiri, niba igihe cyose uhorana umunaniro, waba ari mu gitondo ukimara kubyuka, waba waruhutse bihagije, igihe cyose ukumva ufite intege nke n'umunaniro ukabije, utazi impamvu yabiguteye cyangwa se utazi aho byaturutse, ukabona bimaze igihe kirekire, ukwezi, amezi 2, amezi 3, ukaba miyabarana igihe kinini, ibyo bigaragaza ko ushobora kuba ufite imyanda myinshi mu mubiri wawe. Ikindi kintu nanone usanga nta motivation kigira, ukananirwa kwikonsantara ku kintu runaka, ukumva imikaya yawe nta kabaraga karimo, umubiri wawe nta mbaraga ufite, ukirirwa ku munsi wose urimo gusinzira ufite intege nkeya, nanone ukagira ibyitwa brain fog. Avuga ko ibingibi bishobora guterwa no kurya ibiryo byanduye cyangwa se ibiryo bitameze neza, cyane cyane nk'ibiryo byo mu nganda gusa. Ushobora kuba unywa amasukari menshi akagutera ibyo bibazo. Ku bantu banywa inzoga nyinshi n'itabi nabyo bishobora kubatera ibyo bibazo. Ku bantu nanone bashobora kuba barahuye cyangwa se barahumetse na environment cyangwa se ikirere kirimo ibintu byanduye, nabyo bashobora guhura n'icyo kibazo. Hari inama rero umuntu uhora umunaniro ukabije igihe cyose agakeka ko mu mubiri harimo imyanda myinshi, no kunywa amazi menshi. Izo ni inama bagirwa, kwibanda ku kurya imboga n'imbuto kugira ngo umubiri we ubashe gusukurwa neza, gukora siporo kugira ngo buri cyuya cyinshi ya myanda ibashe kugenda isohoka, no kuryama bihagije, ukirinda kunywa inzoga n'itabi muri icyo gihe. Ikimenyetso kiza ku mwanya wa kabiri kizakwereka ko mu mubiri wawe huzuranyemo imyanda ndetse n'uburozi bwinshi ni uguhorana umutwe ukubabaza igihe cyose udakira. Burya kugira umutwe ukakubabaza igihe cyose udakira bishobora kugaragaza ko mu mubiri wawe harimo imyanda myinshi ndetse n'uburozi bishobora kuba ari byo bigutera uwo mutwe. Usanga umutwe wawe uza igihe cyose uri persistant, cyane cyane uza ari umutwe wa migraine, ukaba ushobora kugira isereri, uhana n'igihe urumuri cyangwa se nk'amatara yakwaka cyangwa se urumuri rwinshi rwaza ukumva rukubangamiye cyane. Hari n'abashobora kuruka bitewe no kuribwa umutwe, cyangwa se ukumva ufite isereri cyangwa se ufite nausea cyangwa se iseseme bitewe no kuribwa umutwe.
Kino gihe bavuga ko rero ushobora kunywa amazi menshi, ukirinda ibintu bishobora gutuma uhumurirwa cyane, ukaba ushobora kunywa amazi menshi, ibyo bikaba ari ingenzi cyane no gutuma ya myanda isohoka, ukirinda kurya ibintu byakorewe mu nganda cyangwa se ibiribwa byakorewe mu nganda gusa, ukirinda kunywa inzoga nyinshi ukazigabanya, nanone ukirinda kunywa kofi cyangwa se kafeyine nyinshi, nanone ukaba ushobora kumara igihe kinini ku izuba, nanone ahantu hari umwuka mwiza, ukirinda na stress. Ikintu cyiza ku mwanya wa gatatu cyangwa se ikimenyetso cyiza ku mwanya wa gatatu gishobora kwereka ko mu mubiri wawe harimo imyanda myinshi, ni uko ku ruhu rwawe hazazamo ibibazo nko kwishimagura, ukumva uruhu rwawe rurakuryaryata wakwishimagura, ukaba ushobora kumva rwumagaye, ukaba ushobora kugira ibimeze nk'ise rugahinduka umweru, ukaba ushobora kugira ibisebe cyangwa se uduheri tuza ku mubiri wawe, ushobora no kugira kubira ibyuya byinshi mu buryo budahagarara, bikaza kandi mu buryo budasanzwe, mu buryo bitazaga. Muri kino gihe rero bavuga ko hari ikintu ukwiye gukora. Icyo gihe ukwiye kunywa amazi menshi, ukwiye kurya ibiribwa birimo ibyitwa antioxidant, ibyo ni ibiribwa birimo imboga ndetse n'imbuto, ukwiye gukora siporo, ukwiye kugenzura ibijyanye n'ubuzima bwo mu gifu cyawe ndetse n'ibyo ushyiramo, ukarya ibintu biri healthier, cyane cyane nk'izo mboga n'imbuto cyane, ukanasinzira neza. Ku mwanya wa kane rero hari ikimenyetso cyakwereka ko umubiri wawe harimo imyanda myinshi, ni ukugira umwuka mubi mu kanwa ndetse no ku mubiri wawe, ukumva umubiri wawe nawo urimo gusohora impumuro itari nziza. Ibi akenshi biba biterwa no kuba hari imyanda iri mu mubiri wawe myinshi ndetse n'uburozi bw'amatoxine buri mu mubiri bwinshi, bushobora kuba bwarakomotse mu byo twariye, mu byo twahumetse ndetse no mu bindi, aho usanga umuntu agira chronique impumuro mbi yo mu kanwa iri chronique, impumuro mbi yo ku mubiri we iri chronique, ndetse no mu kanwa mu gihe ariye akumva ntabwo akiryoherwa, ndetse nanone usanga ururimi rwe rusa naho ruri coated cyangwa se rusa n'umweru, hari ibintu by'umweru ruri hejuru. Ikintu bagiraho inama ni ukongera isuku yo mu kanwa, kunywa amazi menshi, kurya ibiryo birimo fibre, ahantu imboga n'imbuto, kugabanya isukari wafataga, ukarya isukari nkeya, ukirinda inzoga n'itabi. Ku mwanya wa gatanu hari ikimenyetso gishobora kugaragara ko mu mubiri harimo imyanda myinshi ndetse n'uburozi, harimo kuba ushobora kugira ibibazo bijyanye n'igogora, aho ushobora kwibasirwa n'indwara ya constipation ihoraho, kubyimba mu nda no kugugara, ushobora kugira gaze, ukanagira ibintu by'imisuzi mu gihe cyose ibyo warya byose, kwibasirwa na diyare idakira, kugira ibibazo by'ikirungurira ndetse no kuribwa mu gifu igihe cyose kandi atari uburwayi bw'igifu ufite. Kino gihe bagira inama abantu yo kurya imboga n'imbuto, akaba ibyo wibandaho, ukanywa amazi menshi, ugakora siporo, ukarya ibiryo biri probiotique, aha twavuga nka za yawurute, nanone ukagabanya kurya ibiryo byakorewe mu nganda. Ku mwanya wa gatandatu rero hari ikimenyetso cyakwereka ko ufite imyanda myinshi n'uburozi mu mubiri, ni ukunanirwa gutakaza ibiro kandi wabishaka, ugakora ibishoboka byose ariko ibiro ntubitakaze, ubwo ugakomeza kubyibuha no kurengerana. Ibyo nabyo burya bishobora kuza ari ikimenyetso kigaragaza ko umubiri wawe harimo imyanda myinshi. Bagira inama abantu yo kurya ibiryo biri whole, cyangwa se nanone aha twavuga imboga n'imbuto, cyangwa se ifunguro witeguriye iwawe, ugakora siporo mu buryo buhoraho, kurya mugasinzira mu buryo buhagije, kwirinda stress no kunywa amazi menshi. Ku mwanya wa karindwi rero hari ikimenyetso cyakwereka ko mu mubiri harimo imyanda myinshi ndetse n'uburozi, aho usanga ukunda kurwaragurika, gusazwa n'uburwayi bwa hato na hato. Ibyo bikaba bigaragaza ko ya myanda cyangwa za toxine zagiye zica neza umubiri wawe intege, ku buryo ubwirinzi bw'umubiri wawe bwagiye bugabanuka. Kino gihe avuga ko ibyiza ari ukwita ku mafunguro yawe, ukarya ibiryo birimo vitamine n'imyunyungugu bitandukanye, ukarya mugasinzira bihagije, ukora siporo ariko mu buryo buri modere, mu buryo budakabije, ukirinda kuba wahura n'ubundi burozi cyangwa se imyanda. Muri make ni ukugabanya, ukagira isuku nyinshi, ukagabanya ibintu ushobora kwanduza, ukanywa n'amazi menshi. Ku mwanya wa munani hari ikimenyetso gishobora kwereka ko mu mubiri harimo imyanda myinshi, ni ukuba ushobora kugira ibyitwa brain fog, ukumva mu mutwe ntumeze neza, hari ibintu bitameze neza, no kugira poor concentration, aho usanga umuntu atangira kwagira bya hato na hato, kunanirwa kugira focus ku kintu runaka, kunanirwa mu mutwe ndetse no gutekereza ugasanga birimo kukugora. Kino gihe bavuga ko rero ukwiye kunywa amazi menshi, ukarya ibiribwa byiza birimo omega 3 nk'amafi, inyama y'ifi, amagi ndetse n'ibindi bigaburira ubwonko, ugasinzira bihagije, ugakora siporo ndetse ukirinda na stress. Muri make rero ibyo bikaba ari ibiribwa bishobora kugufasha
tugiye kukubwira bikurikira ni ibiribwa bishobora kugufasha mu gusohorana ya myanda mu gihe iri mu mubiri. Mu gihe nyine wabonye ko bifite ibyo bimenyetso tumaze kukubwira, hari ibyo biribwa ushobora kurya. Aha twavuga rero nk'ibiribwa nk'imboga n'imbuto. Icyo gihe ni ibiribwa byiza bifasha mu gusohora ya myanda iri mu mubiri. Ukanywa amazi menshi, burya amazi nayo ashobora kubarwa nk'ikiribwa mu gihe uri kuyanywa ari umuti cyangwa se ari nk'ikintu cyunganira umubiri wawe. Ushobora kunywa amata n'ibiyakomokaho, burya nabyo hari uburyo bisukura umubiri wacu. Ukagabanya inzoga, ukagabanya inyama, ikigero cy'inyama zitukura urya, ndetse n'itabi. Muri make rero hari n'ubundi buryo umubiri wacu ukoresha mu buryo buri naturel mu gusohora imyanda ndetse n'uburozi iri mu mubiri, aho usanga nk'umwijima ushobora gufiritira cyangwa se kuyungurura amaraso ugakuramo bya binyabutabire bishobora gutera uburwayi, nk'impyiko aho ushobora gukuramo ibinyabutabire ndetse n'ibindi myanda ishobora gutera uburwayi binyuze mu nkari. Nanone nko burya no mu bihaha, burya hari uburyo bisukura umubiri, aho ushobora guhumeka bya binyabutabire bigasohoka, ndetse n'uruhu rwacu rubisohora binyuze mu cyuya, naho amara yacu akayisohora binyuze mu mwanda. Bya biribwa rero twakubwiraga, wongeraho imboga rwatsi, ukongeraho imbuto z'amaronji, indimu, burya nazo hari uburyo zirengera ubuzima zigasukura umubiri wacu. Ukongeraho tungurusumu, burya nazo zisukura umubiri zigatuma enzyme zo mu mwijima zikora neza, umwijima ugasohora ya myanda ukanayitunganya. Jinja cyangwa se tungurusumu nayo burya nayo ifasha umubiri wacu mu gusohora imyanda, ndetse burya n'ikimera cyangwa se turmeric, icyinzari, burya nacyo gisohora imyanda mu mubiri wacu. Hari imyitwarire rero ishobora gutuma toxins cyangwa se imyanda iba myinshi mu mubiri, harimo kunywa itabi, kunywa inzoga nyinshi, kurya ibiryo byakorewe mu nganda gusa, kudasinzira mu buryo buhagije, guhorana na stress no kudakora siporo. Burya ni imyitwarire ishobora gutuma umubiri wacu wuzuranamo imyanda ndetse n'uburozi. Hari ibintu rero burya dushobora kuvuga ko bisukura umubiri wacu bigera ku bintu 5, harimo kurya ibiryo biri healthy wateguriye mu rugo bitakorewe mu nganda, kunywa amazi menshi, gukora siporo, gusinzira bihagije, no kwirinda ibinyabutabire biri hamwe bishobora kudutera uburwayi.